Isomo ryo mu ibaruwa yandikiwe Abahebureyi. Bavandimwe, abamarayika si bo bahawe kugenga isi izaza tuvuga. Umwanditsi wa Zaburi abihamya agira ati: "Umuntu ni iki kugira ngo wirirwe umwibuka? Mwene muntu ni iki kugira ngo wirirwe umwitaho? Wamucishije bugufi y'abamarayika ho gato, umutamiriza ikamba ry'ikuzo n'icyubahiro, ibintu byose ubishyira munsi ye. Ubwo byose yamuhaye kubigenga, nta kintu na kimwe rero kitamweguriwe. Icyakora kuri ubu ntibigaragara ko byose byamuyobotse, nyamara dore icyo tubona: Yezu uwo wagizwe muto ku bamarayika mu gihe kigufi, ubu kubera ko yababaye agapfa, tumubona atamirije ikamba ry'ikuzo n'icyubahiro. Bityo kubw'ineza y'Imana, urupfu yigabije rwagiriye buri muntu akamaro. Mu by'ukuri byari bikwiye ko Imana, yo irema byose ikabibeshaho, igira ikirenga umwana wayo, ari we uburokorwe bwose buturukaho, imunyujije mu bubabare, ngo ibonereho kwigarurira abana batabarika, basangira ikuzo ryayo. Koko rero, utagatifuza n'abatagatifujwe basangiye inkomoko, bigatuma adashidikanya kubita abavandimwe, avuga ati: "Nzogeza izina ryawe mu bavandimwe banjye, nzagusingirize rwagati mu ikoraniro." Iryo ni ijambo ry'Imana.